Birangire, sinzongere kubyumva, sibyo? Kugira ngo tubashe kugira umutekano, umbone ku gihe, dukomeze ubuzima, kubera ko ni abantu bagiye banteza ikibazo gikomeye mu buzima bwanjye, na n'ubu ngubu ngihanganye nabo. Bityo rero nzi neza ko hari contact mwigeze kujya mugirana, ariko mfasha kandi nawe wifashije, sinzongere kumva ibyo bintu. Se papa, kubizi. Rugema rero, uyu munsi wa none twagiye kubona tubona mama Kanyana arasohotse, amusanga hanze ari kuri telefone. Arangije mama Kanyana aramubwira ngo: "Rugema, umeze gute?" Rugema arasubiza ngo: "Bimeze neza." "Ese ni ukubera iki waje ntunambwire ko wahageze?" Rugema yavuze ati: "Nari naniwe, ndaza mpita ndyama, niyo mpamvu." Mama Kanyana rero ibyo ngibyo byose yabivugaga ari gushaka kumuhobera. Barahoberana. Bakimara guhoberana hahise haturukayo Mukanambara. Mukanambara rero aza ameze nk'umupolisi, aza ari no kuvuga nabi cyane, aravuga ngo: Ese Rugema, ibyo ni ibiki?" Rugema arangije ajya indimi, ariko mama Kanyana ahita atangira kwiregura kuri Mukanambara ngo: "Ariko wibuke ko twese turi abagore be." Ariko uri kubona yuko mama Kanyana yabanaga na Rugema, aza kumutaragenda, Rugema yishakira undi mugore. None mama Kanyana yaragarutse, none aba ari kugira ngo yumvishe uno mugore yuko bose ari abagore be. Rugema rero, mama Kanyana, mama Mukanambara yahise amubaza ngo: "Ese Rugema, nawe ibyo ngibyo urabyemeza?" Rugema rero ntiyavuze yego cyangwa oya, ahubwo yahise atangira gusobanura, aravuga ngo guhoberana nta kibazo cyaba kibirimo, ariko uyu nguyu mama Kanyana n'ubundi arabizi yuko ari wowe mugore wanjye, kuko yarantaye, amaze kunta wowe uraza turabana, kandi tubana n'igihe kinini cyane. None uyu nguyu mama Kanyana yaje nyuma, amaze kuza nyuma aza ashaka ngo tubane, kandi ntabwo byakunda. Ni wowe twabanye, tunyurana mu byiza no mu bibi. Rero ibyo ngibyo Rugema uko abivuga, akabivuga asa nk'umuntu uri kwegera Mukanambara. Mukanambara rero ubona yuko yacecetse, yatuje. Arangije mama Kanyana ahita avuga ngo: "Ese Rugema, uzajya uvuga ryari? Wegera Mukanambara kugeza ryari? Ntabwo ushobora kuvuga uhagaze ahantu hamwe?" Impamvu Rugema yegeraga Mukanambara kugira ngo Mukanambara abone yuko atanateganye na mama Kanyana, ko mama Kanyana nta n'ikintu bapanga. Rugema rero wahise ubona yuko yahise atangira gutaka mama Kanyana, mama Mukanambara cyane, aravuga ngo: "Mukanambara yaramfashije, yabanye nanjye." Kandi koko Mukanambara yabanye na mama Kanyana, na Rugema mu bihe bibi cyane no mu bihe byiza. Rero ntabwo uyu munsi ari umunsi wo kuba yafata Rugema abe yamwihakana. Kandi mwabonye yuko igihe Mukanambara yari yarasigaye mu rugo, Rugema baramushimuse, wabonaga yuko Mukanambara niwe ufite impuhwe nyinshi no gushaka kuba yamenya uko bimeze, ukabona yuko mama Kanyana we ameze nk'umuntu bidafasheho. Ese mama Kanyana araza kwihanganira kuno kwa Rugema na Mukanambara kujya bamusebya no kumwiryaho yuko yataye Rugema kera, none akaba amushatse atakimubonye? Rugema rero, uyu munsi wa none twagiye kubona tubona mama Kanyana arasohotse, amusanga hanze ari kuri telefone. Arangije mama Kanyana aramubwira ngo: "Rugema, umeze gute?" Rugema arasubiza ngo: "Bimeze neza." "Ese ni ukubera iki waje ntunambwire ko wahageze?" Rugema yavuze ati: "Nari naniwe, ndaza mpita ndyama, niyo mpamvu." Mama Kanyana rero ibyo ngibyo byose yabivugaga ari gushaka kumuhobera. Barahoberana. Bakimara guhoberana hahise haturukayo Mukanambara. Mukanambara rero aza ameze nk'umupolisi, aza ari no kuvuga nabi cyane, aravuga ngo: Ese Rugema, ibyo ni ibiki?" Rugema arangije ajya indimi, ariko mama Kanyana ahita atangira kwiregura kuri Mukanambara ngo: "Ariko wibuke ko twese turi abagore be." Ariko uri kubona yuko mama Kanyana yabanaga na Rugema, aza kumutaragenda, Rugema yishakira undi mugore. None mama Kanyana yaragarutse, none aba ari kugira ngo yumvishe uno mugore yuko bose ari abagore. Rugema rero mama Mukantabara yahise amubaza ngo ese Rugema nawe ibyo ngibyo urabyemeza? Rugema rero ntiyavuze yego cyangwa oya, ahubwo yahise atangira gusobanura, aravuga ngo guhoberana nta kibazo cyaba kibirimo, ariko uyu nguyu mama Kanyana n'ubundi arabizi ko ari wowe mugore wanjye, kuko yarantaye amaze kubona wowe uraza turabana kandi tubana n'igihe kinini cyane. None uyu nguyu mama Kanyana yaje nyuma, amaze kuza nyuma aza ashaka ngo tubane kandi ntabwo byakunda, ni wowe twabanye tunyurana mu byiza no mu bibi. Rero ibyo ngibyo Rugema uko abivuga, akabivuga asa nk'umuntu uri kwegera Mukantabara. Mukantabara rero ubona yuko yacecetse yatuje. Arangije mama Kanyana ahita avuga ngo ese Rugema uzajya uvuga ryari wegera Mukantabara kugeza ryari? Ntabwo ushobora kuvuga uhagaze ahantu hamwe. Impamvu Rugema yegeraga Mukantabara kugira ngo Mukantabara abone yuko atanateganye na mama Kanyana, ko mama Kanyana nta n'ikintu bapanga. Rugema rero wahise ubona yuko yahise atangira gutaka mama Kanyana, Mukantabara cyane, aravuga ngo Mukantabara yaramfashije yabanye nanjye, kandi koko Mukantabara yabanye na mama Kanyana na Rugema mu bihe bibi cyane no mu bihe byiza. Rero ntabwo uyu munsi ari umunsi wo kuba yafata Rugema abe yamwihakana, kandi mwabonye yuko igihe Mukantabara yari yarasigaye mu rugo Rugema baramushimuse, wabonaga yuko Mukantabara niwe ufite impuhwe nyinshi no gushaka kuba yamenya uko bimeze, ukabona yuko mama Kanyana we ameze nk'umuntu bidafasheho. Ese mama Kanyana araza kwihanganira kuno kwa Rugema na Mukantabara kujya bamusebya no kumwiryaho yuko yataye Rugema kera, none akaba amushatse atakimubonye? Rugema rero uyu munsi wa none twagiye kubona tubona mama Kanyana arasohotse amusanga hanze ari kuri telefone. Arangije mama Kanyana aramubwira ngo Rugema umeze gute? Rugema arasubiza ngo bimeze neza. Ese no kubera iki waje ntunambwire ko wahageze? Rugema yavuze ati nari naniwe ndaza mpita ndyama, niyo mpamvu. Mama Kanyana rero ibyo ngibyo byose yabivugaga ariko ushaka kumuhobera, barahoberana. Bakimara guhoberana hahise haturukayo Mukantabara. Mukantabara rero aza ameze nk'umupolisi, aza ari no kuvuga nabi cyane, aravuga ngo ese Rugema ibyo ni ibiki? Rugema arangije agenda imi, ariko mama Kanyana ahita atangira kwiregura kuri Mukantabara ngo ariko wibuke ko twese turi abagore be. Ariko uri kubona yuko mama Kanyana yabanaga na Rugema aza kumutaragenda, Rugema yishakira undi mugore, none mama Kanyana yaragarutse, none abari kugira ngo yumvishe no mugore yuko bose ari abagore be. Rugema rero mama Mukantabara yahise amubaza ngo ese Rugema nawe ibyo ngibyo urabyemeza? Rugema rero ntiyavuze yego cyangwa oya, ahubwo yahise atangira gusobanura, aravuga ngo guhoberana nta kibazo cyaba kibirimo, ariko uyu nguyu mama Kanyana n'ubundi arabizi ko ari wowe mugore wanjye, kuko yarantaye amaze kubona wowe uraza turabana kandi tubana n'igihe kinini cyane. None uyu nguyu mama Kanyana yaje nyuma, amaze kuza nyuma aza ashaka ngo tubane kandi ntabwo byakunda, ni wowe twabanye tunyurana mu byiza no mu bibi. Rero ibyo ngibyo Rugema uko abivuga, akabivuga asa nk'umuntu uri kwegera Mukantabara. Mukantabara rero ubona yuko yacecetse yatuje. Arangije mama Kanyana ahita avuga ngo ese Rugema uzajya uvuga ryari wegera Mukantabara kugeza ryari? Ntabwo ushobora kuvuga uhagaze ahantu hamwe. Impamvu Rugema yegeraga Mukantabara kugira ngo Mukantabara abone yuko atanateganye na mama Kanyana, ko mama Kanyana nta n'ikintu bapanga. Rugema rero wahise ubona yuko yahise atangira gutaka mama Kanyana, Mukantabara cyane, aravuga ngo Mukantabara yaramfashije yabanye nanjye, kandi koko Mukantabara yabanye na mama Kanyana na Rugema mu bihe bibi cyane no mu bihe byiza. Rero ntabwo uyu munsi ari umunsi wo kuba yafata Rugema abe yamwihakana, kandi mwabonye yuko igihe Mukantabara Yari yarasigaye mu rugo Rugema baramushimuse. Wabonaga yuko Mukantambara niwe ufite impuhwe nyinshi no gushaka kuba yamenya uko bimeze, ukabona yuko Mama Kanyana we ameze nk'umuntu bidafasheho. Ese Mama Kanyana araza kwihanganira kuno kwa Rugema na Mukantambara kujya bamusebya no kumwiryaho yuko yataye Rugema kera, none akaba amushatse atakimubonye? Rugema rero uyu munsi wa none twagiye kubona tubona Mama Kanyana arasohotse, amusanga hanze ari kuri telefone. Arangije Mama Kanyana aramubwira ngo Rugema umeze gute? Rugema arasubiza ngo bimeze neza. Ese ni ukubera iki waje ntunambwire ko wahageze? Rugema yavuze ati nari naniwe ndaza mpita ndyama, niyo mpamvu. Mama Kanyana rero ibyo ngibyo byose yabivugaga ari gushaka kumuhobera, barahoberana. Bakimara guhoberana hahise haturukayo Mukantambara. Mukantambara rero aza ameze nk'umupolisi, aza ari no kuvuga nabi cyane, aravuga ngo ese Rugema ibyo ni ibiki? Rugema arangije agenda imi, ariko Mama Kanyana ahita atangira kwiregura kuri Mukantambara ngo ariko wibuke ko twese turi abagore be. Ariko uri kubona yuko Mama Kanyana yabanaga na Rugema aza kumutaragenda, Rugema yishakira undi mugore, none Mama Kanyana yaragarutse, none abari kugira ngo yumvishe no mugore yuko bose ari abagore be. Rugema rero mama Mukantambara yahise amubaza ngo ese Rugema nawe ibyo ngibyo urabyemeza? Rugema rero ntiyavuze yego cyangwa oya, ahubwo yahise atangira gusobanura, aravuga ngo guhoberana nta kibazo cyaba kibirimo, ariko uyu nguyu Mama Kanyana n'ubundi arabizi yuko ari wowe mugore wanjye, kuko yarantaye amaze kubona wowe uraza turabana kandi tubana n'igihe kinini cyane. None uyu nguyu Mama Kanyana yaje nyuma, amaze kuza nyuma aza ashaka ngo tubane kandi ntabwo byakunda, ni wowe twabanye tunyurana mu byiza no mu bibi. Rero ibyo ngibyo Rugema uko abivuga akabivuga asa nk'umuntu uri kwegera Mukantambara. Mukantambara rero ubona yuko yacecetse yatuje. Arangije Mama Kanyana ahita avuga ngo ese Rugema uzajya uvuga ryari wegera Mukantambara kugeza ryari? Ntabwo ushobora kuvuga uhagaze ahantu hamwe. Impamvu Rugema yegeraga Mukantambara kugira ngo Mukantambara abone yuko atanateganye na Mama Kanyana, ko Mama Kanyana nta n'ikintu bapanga. Rugema rero wahise ubona yuko yahise atangira gutaka Mama Kanyana, Mukantambara cyane, aravuga ngo Mukantambara yaramfashije yabanye nanjye, kandi koko Mukantambara yabanye na Mama Kanyana na Rugema mu bihe bibi cyane no mu bihe byiza. Rero ntabwo uyu munsi ari umunsi wo kuba yafata Rugema abe yamwihakana, kandi mwabonye yuko igihe Mukantambara yari yarasigaye mu rugo Rugema baramushimuse, wabonaga yuko Mukantambara niwe ufite impuhwe nyinshi no gushaka kuba yamenya uko bimeze, ukabona yuko Mama Kanyana we ameze nk'umuntu bidafasheho. Ese Mama Kanyana araza kwihanganira kuno kwa Rugema na Mukantambara kujya bamusebya no kumwiryaho yuko yataye Rugema kera, none akaba amushatse atakimubonye? Rugema rero uyu munsi wa none twagiye kubona tubona Mama Kanyana arasohotse, amusanga hanze ari kuri telefone. Arangije Mama Kanyana aramubwira ngo Rugema umeze gute? Rugema arasubiza ngo bimeze neza. Ese ni ukubera iki waje ntunambwire ko wahageze? Rugema yavuze ati nari naniwe ndaza mpita ndyama, niyo mpamvu. Mama Kanyana rero ibyo ngibyo byose yabivugaga ari gushaka.